Igitabo Itangiriro igice cya 27. Rebeka yoshya Yakobo kuriganya se. Isaka ashaje, amaso ye amaze kuba ibirorirori, ahamagara imfura ye Esawu ati: "Mwana wanjye." Aritaba ati: "Karame." Aramubwira ati: "Dore ndi umusaza, sinzi igihe nzapfira. None ndakwinginze, enda ibyo uhigisha, ikirimba cyawe n'umuheto wawe, ujye mu ishyamba umpigireyo umuhigo, untekere inyama ziryoshye nk'izo nkunda, uzinzanire nzirye, mbone kuguhesha umugisha ntarapfa." Rebeka yumva Isaka abwira umwana we Esawu. Esawu ajya mu ishyamba guhiga, ngo ahigire se umuhigo. Rebeka abwira Yakobo umwana we ati: "Numvise so abwira Esawu mwene so ati: Mpigurira umuhigo, untekere inyama ziryoshye nzirye, nguheshereze umugisha mu maso y'Uwiteka ntarapfa. Nuko none mwana wanjye, wumvire ibyo ngiye kugutegeka. Jya mu mukumbi unzanire abana b'ihene beza babiri, nanjye ndabatekera so, babe inyama ziryoshye zimeze nk'izo akunda. Nawe uzishyire so azirye, aguheshe umugisha atarapfa." Yakobo asubiza Rebeka nyina ati: "Dore Esawu mukuru wanjye ni icyoya, njyeweho umubiri wanjye ni umurembe. Ahari data yankorakora akamenya ko ndi umuriganya, nkizanira umuvumo mu cyimbo cy'umugisha." Nyina aramubwira ati: "Mwana wanjye, umuvumo wawe abe ari jye ubaho, nyumvira gusa ugende uzinzanire." Aragenda arazizana, aziha nyina. Nyina ateka inyama ziryoshye nk'uko se akunda. Rebeka yenda imyambaro myiza ya Esawu imfura ye, iyo yari afite mu nzu, ayambika Yakobo umuhererezi. Kandi ashyira impu z'abo bana b'ihene ku bikonjo bye no ku ijosi rye aharembekereye. Aha umwana we Yakobo za nyama ziryoshye yatetse n'umutsima yavuze. Igitabo Itangiriro igice cya 27 ku murongo wa 18. Yakobo ahabwa umugisha na se. Ajya hose ari, aramuhamagara ati: "Data." Aritaba ati: "Ndakwitaba. Urinde mwana wanjye?" Yakobo asubiza ati: "Ndi imfura yawe Esawu. Nkoze ibyo wantegetse. Ndakwinginze, byuka urye ku muhigo wanjye kugira ngo umpeshe umugisha." Isaka abaza umwana we ati: "Ni iki kikubonesheje vuba utyo mwana wanjye?" Aramusubiza ati: "Ni uko Uwiteka Imana yawe impaye ishyo." Isaka abwira Yakobo ati: "Mwana wanjye, igira hino ndakwinginze, ngukorakore, menye yuko uri umwana wanjye Esawu koko, cyangwa ko utari we." Yakobo yegera Isaka se, aramukorakora aravuga ati: "Ijwi ni irya Yakobo, ariko ibikonjo ni ibya Esawu." Ntiyamenya uwo ari we, kuko ibikonjo bye biriho ubwoya nk'ibya mukuru we Esawu. Nuko amuhesha umugisha. Aramubaza ati: "Uri umwana wanjye Esawu koko?" Aramusubiza ati: "Ndi we." Aramubwira ati: "Wunyegereze, nanjye ndye ku muhigo w'umwana wanjye, kugira ngo nguheshe umugisha." Arawumwegereza ararya, amuzanira vino ashozaho. Se Isaka aramubwira ati: "Mwana wanjye, nyegera unsome." Aramwegera aramusoma. Yumva impumuro y'imyambaro ye, amuhesha umugisha ati: "Impumuro y'umwana wanjye Imeze nk'iyo umurima Uwiteka yahaye umugisha. Nuko Imana iguhe ku kime kiva mu ijuru no ku mwero w'ubutaka, n'imyaka y'impeke nyinshi na vino nyinshi, amoko agukorere, amahanga akwikubite imbere, utware bene so, bene nyoko bakwikubite imbere. Uzakuvuma wese avumwe, uzakwifuriza umugisha wese awuhabwe. Igitabo Itangiriro igice cya 27 umurongo wa 30. Esawu asabana amarira umugisha. Isaka arangije guhesha Yakobo umugisha, Yakobo akiva mu maso ya Isaka se, Esawu mukuru we arahinguka, nawe ateka inyama ziryoshye azizanira se. Abwira se ati: Data, byuka ujye ku muhigo w'umwana wawe kugira ngo umpeshe umugisha. Isaka se aramubaza ati: Uri nde? Aramusubiza ati: Ndi umwana wawe w'imfura Esawu. Isaka ahinda umushyitsi mwinshi cyane ati: Ni nde wahize umuhigo akawunzanira, nkaba nariye kuri byose, utaraza nkamuhesha umugisha, kandi koko azanawuhabwa? Esawu yumvise amagambo ya se, aboroga umuborogo mwinshi w'umunyamubabaro, abwira se ati: Jye nanjye mpesha umugisha data wambyaye. Aramusubiza ati: Murumuna wawe yazanye uburiganya, yiba umugisha wawe. Aramubwira ati: Yakobo ni Yakobo koko, izina ni ryo muntu. Ubu ni ubwa kabiri andiganya, yankuyeho ubutware, dore none ankuyeho n'umugisha. Arongera aramubaza ati: Nta mugisha wansigiye? Isaka asubiza Esawu ati: Dore namuhaye kugutwara, na bene se bose nabamuhaye kuba abagaragu be, kandi namugaburiye vino n'imyaka y'impeke. Nagukorera iki, mwana wanjye? Esawu abaza se ati: Nta mugisha n'umwe usigaranye data? Jye nanjye mpesha umugisha data. Esawu araturika ararira. Isaka se aramusubiza ati: Ubuturo bwawe buzaba kure y'umwero w'ubutaka, buzaba kure y'ikime kiva mu ijuru. Inkota yawe niyo izakubeshaho, kandi uzakorera murumuna wawe, kandi nugoma uzikuraho uburetwa yagushyizeho. Igitabo Itangiriro igice cya 27 umurongo wa 41. Esawu ashaka kwica Yakobo. Esawu yangira Yakobo umugisha se yamuhesheje. Esawu aribwira ati: Iminsi yo kwiraburira data iri bugufi, nibwo nzica murumuna wanjye Yakobo. Babwira Rebeka amagambo ya Esawu imfura ye. Atumira Yakobo umuhererezi aramubwira ati: Dore mukuru wawe Esawu agiye kwimarisha agahinda wamuteye kukwica. Nuko rero mwana wanjye nyumvira, haguruka uhungire i Harani kwa Labani musaza wanjye, umarane nawe iminsi itari myinshi, ugeze aho uburakari bwa mukuru wawe buzashirira, ugeze aho inzika ya mukuru wawe izakuviraho akibagirwa ibyo wamugiriye, maze nzabona kugutumira ugaruke. Ni iki cyatuma mbapfishiriza rimwe mwembi? Rebeka abwira Isaka ati: Ubugingo bwanjye burambiwe ba Bahetikazi. Yakobo yarongora Umuhetikazi nka ba bandi, ubugingo bwanjye bwamarira iki?